Yes, reka nkusuhuze wowe ukurikirana ibiganiro byacu ubuzima bwa buri munsi aho herereye ku isi hose amajyepfo amajyaruguru urengerazuba n'iburasirazuba aho herereye muri Aziya iburayi cyangwa muri Europe ahantu hari hose wabasha kuba watwumva reka nkubwire ngo ubashe kuba wagira amahoro y'Imana niba ubasha kumva urumuri rw'ikinyarwanda ukabugiye kumva no content ngiye kukugezaho na guteguye no munsi wa none. Ugiye kumva ngiyewe John B. Bizimana ngiye kuba nkubwira byibura ahantu icumi cyangwa se ibintu by'ingenzi icumi n'ibikoresho byo mu rugo ushobora gutunga nta mafaranga wishyuye ako kanya n'uburyo ki wabigenzamo n'ahantu wabikura niba kandi ubona wabo bikeneye ukaba udafite amafaranga ukaba wabifata ukagenda wishyura gahoro gahoro. Bo urakoze rero kuba nkurikirana ariko kugira ngo kino kiganiro cyacu gise naho kigire imbaraga kandi kiryohe kandi tubone koko twakishimiye reka twese tubikore icyarimwe tubikore nk'injyana dukande hano hano hasi gatoya ubona mu ijambo ryanditse mu nyuguti z'umweru ariko hatukura handitse ijambo ngo subscribe buriya hariya iyo twakanze tuba tweretse nyiri igitekerezo cyangwa se nyiri kutubwira ikintu ko twese twadusa naho tushyigikiye ibyo ngibyo cyangwa se dusa naho tumuri inyuma kugira ngo akomeze atugezeho n'ibindi bikurikira kandi abizane afite imbaraga. Mbo uno munsi wa none rero ntagutindiye ntagucishije hirya no hino ndagira ngo nkwereke ko hano mu Rwanda by'umwihariko ku butaka bw'u Rwanda no hanze birahari ariko ntabwo namenye uko mbisobanura kuko ari hanze ngenda gusobanurira hano mu Rwanda kubera ko ubu tuvugana niho ndi kandi na serivisi nshaka kugira ngo mu by'ukuri ugane nazo niho ziri gutangirwa nizo mfite amakuru kandi ndishwa neza. Bo ku rupapuro rwa mbere rero rw'ibikoresho ushobora gutunga ukabitunga nta mafaranga wishyuye byibura wishyuye amafaranga make cyane ashoboka kandi nabwo ukaba ubifite urugero rese reka nkwereke gatoya twibaze niba ugiye gukora ubukwe ushobora kubarega udafite amafaranga yo kugura ibintu rimwe cyarimwe ushobora gukora ubukwe cyangwa se ukabona hari utuntu runaka ukeneye ari ngombwa kutugura urugero nk'ibi bikoresho bya electronic bills sibyo katurebe wenda tuvuge amafirigo ipasi televiziyo zino flat cyangwa se zino smart TV za inches nini ubona ziri kugura za 800 cyangwa ngahe ukabwibaza kuvuga uti ese urabizi mu bukwe umuntu ashobora kutagukopa ku biryo cyangwa kuri reception ntagukope ku mafoto ariko wabashije kwikopesha televiziyo ayo mafaranga nubundi hari ikindi wari wayakoresheje wayajyana nubundi muri reception akaba yagira ikintu afasha ugasanga ntaguguye manka y'ikintu ahubwo ibyo bikoresho n'umuntu uzakomeza kugenda ubifata byishyura cyangwa se kubafite nk'ubucuruzi urabizi ko mwebwe murabizi cyane kuturusha kuko ufata nk'igikoresho nk'uko ngoko urugero nka frigo ukaba wayifata ukagenda ukayikoresha igakora akazi ikaba yagarura ikiyishyura y'ubwayo kandi ntabwo ari ukubagira inama yo kwikopesha nuko ikintu udafite bivuze yuko ugikeneye bitavuze yuko nyine ugomba kukibura ugomba kuba ugifite. Bo urugero wenda rwa hafi iburayi cyangwa se ngo muri Europe niho dukunze kubyumva ko na makuru baduhaje ntabwo nari nagira ariko buriya byose bari ukubera Imana ni ukuvuga ngo iyo ukodesheje inzu sibyo uri umusore cyangwa uri umujene ugiye mu nzu ahantu runaka ugakodesha inzu abantu amakampani atangira kuzana ibikoresho tuvuge wenda turebe bano bazana intebe zo mu rugo bakazizana bakavuga bati twebwe intebe ngizi ngizi intebe turaziguhaye uzaba twishyura hakaza abandi rero bati twebwe tuzanya televiziyo ngiyi uzaba twishyura abandi bakaza bati biki bitanda amakwiziniyeri n'ibiki byose ni muri urwo rwego rero no mu Rwanda sorry gato ni muri urwo rwego no mu Rwanda naho ubona yuko bisa naho byakunze kuko none se niba ubona ko bagira gutyenda bakavuga bati ngiyi televiziyo ngibiki amakampani nayo yaraje asa naho nubundi nayo ari gukorera mu Rwanda kandi birimo birakunda ntabaka inama nanizi ariho
ngira ngo nko mu myaka nk'itatu cyangwa inishize nibwo banki zatangiye kuba zakwakira amakontra y'abantu ikakira nka kontra y'umukoresha bakakubwira ko ugomba gushyiraho yego kuko ari urupapuro rw'umukoresha ufite kugira ngo bakugurize bakaba baguha amafaranga yitwa inguzanyo ku mushahara. Ayo mafaranga nayo ni sawa ariko umenye yuko making ishuwa ko akazi kawe noneho kaba kari muri risque. None se rero niba uvuze uti ngiyewe mfashe imodoka nzayishyura imyaka 15 sibyo cyangwa inzu bivuze ngo ntabwo wemerewe kuva kuri ka kazi mbere y'imyaka 15 ngeze ntabwo bishoboka wakavaho se ukishyura gute kakagugaragura akabura uko winyagambura ukabigenza gute mu gihe ibyo rero bisa byasaga naho wenda tubona biri kuba ku bintu binini binini abashinwa abaturukiya abaki bose bageze batya nabo baravuga bati umunyarwanda mureka atunga igikoresho sibyo njyewe by'umwihariko mfite ibikoresho byabo hangayi wanjye bitari munsi ya bingaye yabindebera kimwe bingaye yee ntago biri munsi y'ibikoresho bine cyangwa bingaye kubera yuko ngenda bikeneye kandi ntago nafata amafaranga ntanayo nari mfite sikiye kwiyemera ngo ngende ngo mbigurire icyarimwe nago kugenda ukabifata ari ikibazo cyane ko namananiza nayo namananiza babashyizeho. Ntagutindiye by'umwihariko reka mbanze nkubwira ahantu ushobora kugenda ugakura gaze gaze yo gutekaho mosheri. Tekereza kino kintu ndabizi yuko wenda buri muntu wese hano ushobora kuba yagiye kunyumva by'umwihariko ashobora kuba ateka kuri gaze ariko wateka kuri gaze twese twibaze ugiye kugura gaze nshyashya iriho amashyiga 2 n'ibiro 12 nangaye sibumbi byibura make ya 85 ariko tekereza ko kubera ko tuba tudafite amakuru hari ahantu gaze ugenda ukayibona iriya ku 40,000 sibyo ubwo andi 45 ubu yarengeye kubera iki kubera ko nta makuru ukayibona yuzuye imeze neza ntabwo ari uko yo yandi 40 atishyurwa ariko si wo yishyura ni leta yishyura ibaze ko leta ibaragiye dushyiraho uburyo ariko njyewe mbashinja kuba batabimenyekanisha urebo se nk'ahantu iwanjye urabona views zarabuze views zajya zibazabuze ntanubwo munasharinga ngo wenda ngo mumfashe kubigeza ku bantu benshi ariko menya ko nka gaze ziba barazishyize ku biciro ku byiciro by'ubudehe ukaba wagenda ukayifata ntiwishyura andi mafaranga bagwa nk'agacupa gatoya gapakiye bakagwa n'ishyiga rinini ukishyura amafaranga make cyane ngenekereza ko hari nka trade mu gihe mu buzima busanzwe ibyo ngibyo bitakagombye gutwara munsi byibura ya swan byagutwara iki kumenya ayo makuru ukagenda ukagura gaze ukayiha umuryango wawe cyangwa ukayishyura umubyeyi wawe cyangwa ukareba abantu yishyira ukanayitereka danabamenye ejo bundi ibyo bishobora kuvaho ntabwo ari ibintu bihoraho nawe warangiza ukayigurisha ku giciro cy'abantu ntarize bitwaye baranyirukangana ngo navuze ngo bafata amagaze bayagurishe yawe nagari ibyo navuze nagiraga abantu inama yo kuvuga ati tujye tubanza wenda twibaze ese koko ikintu niba ngiye kukigura n'ahantu wenda nabona mba nkibonye kandi cyiza kijyanye n'igihe ariko simbashe kugira gute simbe na spending amafaranga cyangwa amafaranga ntamve mu mufuka ko hari ikindi kintu yagakoze televiziyo hariya mu mujyi hariya city tower ngiyewe ndahakubwira ntabwo nkubwira ngo uzambwire ngo tujyane ngo kugira ngo ubwire ngo nkwe komisiyo oya ngiyewe mba naje kuba intumwa ya rubanda nkazimura nkakubwira yuko televiziyo wari ushobora kugenda bakayiguha ukishyura nk'50,000 byonyine ubundi televiziyo ukaba uyitahanye ukagenda ukaba ureba champions league ukaba ureba umupira abaturanyi ntibatuma abana bawe baba bavuga ngo bari kubabangamira ukatereka televiziyo hariya ukaba ufata telekomande warangiza ukagira gute warangiza ukajya wishyura gahoro umushahara ufite havuye 30,000 cyangwa 40,000 ku kwezi wahomba iki uwa ufite televiziyo nta kintu wahomba cyangwa se ubano bo noneho akeza cyangwa se akarusho nuko bo batakubwira ngo zana kontara ajwi buriya abari ukuntu biba byaragiye bigenda leta ikadushyiramo imiyaga kugira ngo tubashe gutunga ibikoresho aba ntabwo bakubwira ngo uzana kontara ubaye se nayo ugira abantu bose ze bagira amakontara uze ngengire igiye uzibye iyo mfitanye n'Imana yo kuyikorera nyine nkiri hano ku isi hari indi kontara ngiye ngira
Naye ndi kontra ngiyengira ahubwo bo mbafite ikintu nyine bagubwira kugira ngo mwizerane kuko uka making sure ko wenda amafaranga yabo zaje ba wayabonye hari ukuntu bibemerera akajyana hano bandikira n'ese ubu ngubu umuntu yakubwira ngo akira televiziyo ijyanire ngo nubishaka uzaze kutwishyura akagwa televiziyo ya miliyoni n'igice ntago bishoboka za konka zirahari za Skyoff zirahari za Samsung zirahari nta gikoresho kitari hari amapasi ya Philips arahari amafirigo amakwiziniyeri arahari hariya mu mugi City Tower ndahakurangira neza kandi hano ndaza no gushyiraho nimero yanjye nuwumva ushatse gusobanuza umpamagara umbaza uti ese abantu ni hehe ko nari magiye nk'abamayobewe ngiye ndahakurangira kugura nsinkubwira ngo amafaranga uragenda ugereyo bakugere gute bakuhereza ibikoresho witaye ngikungana nagusabaga niyo gukanda subscribe wakumva nyina mu butumwa ari ingenzi ukaba wagera gute ukaba wabusangiza mugenzi wawe bo hanyuma rero aho ngaho ikuri ibyo ngibyo nakubwiraga by'ibikoresho nibyo barabitanga sibyo na hantu habiri ngiye winzi hamwe nibakunaniza uzambwira uti yoni yoni rwose umuntu arananije njyana handi hantu sibyo kujyana handi hantu ntago nakubwira ngo rero ngo gugenda ngo ufate ngimiliyoni ngwite wishyura televiziyo ubayise ari nayo ufite cyarimwe kandi iyo televiziyo yikeneye fata ikintu kinini wowe ugende wishyura gahoro gahoro nta kintu bitwaye bwo hari n'ahandi hantu babagenda batanga nyine utundi dukoresho dusanzwe amatelefone yo wenda ngira ngo murabizi ko MTN yagiye ishinga ahantu heshi amashopu cyangwa se bafatirana mikoro bakabibwira abantu cyane cyane ku masoko bati twebwe turashaka kugira ngo tubwire abantu ko turi gukopa telefone nabo bari abafite ukuntu yabigenza nabo amatelefone barayatanga sibyo ukoresha kuba gufata telefone y'ibihumbi 200 ukajya wishyura telefone ibihumbi 10 wabo bayiki cyane ufate telefone wawe nini hanyuma noneho iyo telefone reka wenda tuyiborera ariko turebe ko ibi bikoresho binini binini kandi byatugira akamaro urugero ndeka nkuru urugero wenda kubana n'abasore niba uteye umukobwa ndahakandi ukabona nta gikoresho ufite guhamagara nimero yanjye ukambwira uti musa noneho njye rwose ndi kumbona nkeneye televiziyo nkeneye na firigo nkabanyeneye n'igitanda nkabanyeneye n'iki n'udutebe bwira hantu ngenda mbifate mfite akazi nzagenda nishyura gahoro gahoro ibyo bintu ndakeka nta kintu bitwaye sibyo nta kintu bitwaye habe na busa ubwo nuvuga ngo amateleviziyo araboneka amafirigo araboneka ibintu byose bya elegitoronike biraboneka hariya mu mugi urabona kwa rubangura ubundi inyubako iri muri sitawa neza uzabyumva babyamamaza ariko ndabizi yuko wenda waba utarabimenya amakuru kandi ari ingenzi ewana ukinde wihuta ufate igikoresho ushaka buriya ntagahora agahanze y'abantu benshi bamaze kubimenya hari igihe bipfa cyangwa n'amafaranga bakayuriza kuko babona dukomeza kugenda tubigana kandi nabo mu ntara mwese muhamwemerewe kugira ngo mujye kuri muze mugire ibikoresho mwifatira ariko nyamuneka niba ugihangana no gucana imbabura uri umuntu w'umusore reka nkubwize ukuri ndabizi ko abangengera amahirwe yo gukurikirwa n'abantu abantu bakomeye gusa akaba ariyo mpamvu wenda mubatama na subscribe ariko se abapapa n'abamama gukanda hano hasi handitse subscribe kuko uri kubona ari ikintu kinini ngusabye ngo bana yanjye ndabizi ko nakugoye basi nubona ari ngombwa uhakande mbo nakubwiraga ko rero amagaze yo ni ukuri biba bimeze nk'ubuntu uragenda bakaguha gaze ipakiye ukishyura urusenda ibindi leta ikazajya kubikurikirana ikabyishyura wowe se waribyaye izi igihugu si cyo cyatubyaye buri muryango wose uba wemerewe gaze ntago ngiye baba bantumye ngo mbatumikire ahubwo ni uko ndi wa muntu ubu mvuga ni gihemba mbona inyungu ziri kuri twebwe kuruta kuri bo sibyo niyo mpamvu mba ngira ngo mbakorere ikiganiro nk'iki ngiki mvuge ni ngiye byibura nanjye ntanze umusanzu mu kubaka igihugu ndimo kurangira abanyarwanda cyangwa se n'andi bantu batuye ku butaka bw'u Rwanda ahantu twakura ibikoresho kandi kuri makeya tukajya dukomeza kugenda twishyura gahoro gahoro
paka tubimazemo tukabyegukana tukabikira ibyacu. Murakoze rero, reka ngushimire niba bashije gukurikira kino kiganiro. Nimero yacu ni 0 7 8 2 4 9 46 60 68. Wenyeho ngwino ufata ibikoresho byose ushaka, icyo ushaka, imashini zogosha, ibiki simbizi, ariko genda bizi neza ko ari ikintu kinini wamaza ya makuru mba mbahaye. Ndabizi ko Imana byiburiraza kuduhana umugisha kuba yemera. Murakoze, ciao.